turi ku rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge mu rukiko rubanishwamo imanza zitandukanye ziba zitakaburanishwa mu nkiko zibanze bitewe n'impamvu zisobanurwa n'urukiko mu gihe iyo nk'ubushinjacyaha bwaregeye ko urwo rubanza rutakaburanishwa n'urubanza cyangwa se n'urukiko rwisumbuye turi mu nundi turi mu ifasi cyangwa se turi kwahita nkaho ari mu mbuga z'urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge ruri mu karere ka Nyarugenge ni mu mujyi wa Kigali turi ku isaha nibura iyo urebye usanga ari nk'isaha y'isaha 8:50 ni saa 9 zibura iminota 10 ubwo kuri GMT turi saa 7 ku masaha yiyo mu Paris n'amasaha ya New York no mu Bwongereza aho tujyana ubwo turi kumwe ku masaha n'urubanza rwatangiye saa 8 zuzuye basoma mu umwanzuro w'urukiko cyangwa se umwanzuro w'urubanza rwa Bwana Bamporiki Edouard wahoze ari umunyamabanga mukuru ibyo bita state minister mu cyongereza muri ministeri y'urubyiruko n'umuco mini youth ni umwanzuro warutegerejanyijwe amatsiko twibaza niba Bwana Edouard Bamporiki ari buhabwe igihano gisubitse cyangwa se ari bumanuke imageragera aho bita nka i Madrid House ari 1930 ikiri hariya mu karere ka Nyarugenge munsi neza n'ubundi y'isoko rya Nyarugenge na station ubikaba iri imageragere n'undi mu murenge wa Nyarugenge nubwo yitwa gereza ya mageragere cyangwa se 1930 n'umwanzuro rero watangiye saa 8 zuzuye urangira saa 8:40 neza bagarutse ku ngingo zitandukanye zashinjaga Edouard Bamporiki twinje neza mu rubanza n'urubanza rusa nk'aho rwatangiye ku itariki ya gatanu z'ukwezi kwa gatanu uyu mwaka turimo kuko nibwo hasohotse itangazo rihagarika ku mirimo cyangwa mu nshingano Edouard Bamporiki wahoze ari state minister muri mini youth akimara guhagarikwa bahise batangira iperereza ku buryo ku itariki ya karindwi z'ukwezi kwa karindwi iperereza ryarakozwe ku itariki ya karindwi z'ukwa munani dosiye Bamporiki ishyikirizwa ubushinjacyaha ku itariki ya karindwi z'ukwa munani bashyikirije dosiye ubushinjacyaha hakurikiyeho kuburana ntabwo habayeho kuburana ku ifunga n'ifungo ry'agateganyo ahubwo habayeho kuburana mu mizi kuko Bamporiki kuri iyo tariki ya gatanu bukeye yahise ajya kuri Twitter yiwe arandika ngo tugiye kubasomera ngo nyakubahwa umukuru w'u Rwanda Paul Kagame yaramutaginze kuri Twitter ye narahemutse ashyiraho akadomo amahwemo cyangwa se umutima wanze kumpa amahwemo bavandimwe nshuti zanjye namwe abankurikira kuri uru rubuga nakoze icyaha cyo kwakira indonke nkaba ntafite irindi jambo navuga usibye kubasaba mwese imbabazi ndatakambye ni Twitter yo ku itariki ya gatandatu z'ukwezi kwa gatanu 2022 ni nyuma y'umunsi umwe gato avukuwe mu nshingano ni itangazo ryasotse ku itariki ya gatanu n'ubundi z'ukwezi kwa gatanu nkuko nayivuze muri uyu mwaka ryari ryasinyweho na His Excellency ariko risohorwa na primatire cyangwa se ministeri y'intebe ubwo ni minister Dr Edouard Ngirente niwe washyize wasohoye ino tangazo imanza rwaratangiye aburana noneho mu mizi kuko iyo umuntu afungiwe uye mu rugo Bamporiki yarafungiwe mu rugo ntabwo yarafungiwe muri kasho nk'uko bisanzwe ku bandi kubera ko itegeko rirabiteganya n'umunyacyubahiro ku buryo rero bigaragaza ko byagomba kurana mu mizi yari yemeye icyangwa uko nasomye Twitter yanyu atangira kubona mu mizi atanya kubona mu mizi yahakanaga ibyo yarigwaga ahubwo umunyamategeko we Maitre Jean Baptiste Habyarimana akagaragaza ko bazashaka inyito y'icyaha yagombaga kuba ari kuburana n'inyito byaje kuba bigaragara ko n'ubundi uko ubushinjacyaha bwaregaga Bwana Bamporiki hano mu rubanza urukiko rwasanze ibyaha yarigwa bwa bibiri gukoresha ububasha afite mu nyungu ze no kwakira ibifitanye isano na ruswa n'indonke ni ibyaha bibiri ari byo Bamporiki yasabiraga imbabazi icyaha cya mbere cyo gukoresha ubasha ni icyaha Bwana Bamporiki yijeje Gatera Norbert nyiri uruganda rukora ingufu jini akaba na nyiri Romantic Garden iri ku Gisozi mu karere ka Gasabo abajya mu bukwe barahazi ni Romantic Garden iri hafi ya etage iri ku Gisozi uzamutse ku rwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 1994 Romantic Garden tu uyibona ahabera ubukwe n'ahantu heza cyane cyanya kiza cyane kiberamo ubukwe uwo mushoramari nyiri uruganda akaba na nyiri Romantic Garden
yasabye bamporiki ko yamufasha umugore we agafungurwa. Umugore wa Gatera Norbert yarafunzwe azira kuba yaratanze sheke itazigamye cyangwa se gutanga indonke. Bamporiki yamwishije kumufasha ahamagara inzego zitandukanye zirimo ubugenzacyaha, ubushinjacyaha n'ahandi hatandukanye nk'uko mu rubanza mwabikurikiye kuri Docs Live no ku mbuga nkoranyambaga zacu no mu biganiro bitandukanye. Birangira umugore wa Gatera afunguwe. Umugore wa Gatera amaze gufungurwa habayeho ibiro byo kumwakira. Gatera Norbert afata miliyoni 10 azipfumbatisha mu biganza bya Bamporiki. Bamporiki turi hano mu rubanza yasobanuye ko bari basanzwe bari inshuti rwose kuva 2005. Bivuze ko ari imyaka 17 baziranye. Imyaka 17 baziranye kuba bakoze ibiro byo kwakira umugore wa Gatera Norbert akamufumbatisha miliyoni 10. Urukiko cyangwa se ubushinjacyaha bwagaragaje ko ari ruswa cyangwa se yakoresha ubasha mu gufunguza wa mugore, nyamara Bamporiki avuga ko nta bubasha yari afite. Umwunganira akavuga ko Bamporiki ari muntu cyo kuba yategeka gereza igafungura umugore wa Gatera. Bamporiki ari muntu cyo kuba yahamagara ubugenza cyangwa se ubushinjacyaha bagafungura umugore wa Gatera. Icyo ni icyaha cya mbere yanahamijwe, kuko urukiko rwa rugizwe n'inteko y'abacamanza bane ni perezida wari urimo usoma izi mpande zombi n'umwanzuro n'abandi bacamanza batatu. Abo batatu nibo barimo umu w'igitsina gurushyira uno mwanzuro muri sisiteme, ku buryo Bamporiki bukano kanya ashobora guhita arara imageragere kuva urubanza rwamaze gupfundikirwa, usibye ko afite iminsi 30 iyo kujurira. Turaza kujya nyuma, turimo turinjira neza ku byaha ari kuregwa. Bamporiki yaburanaga avuga ko ari inshuti na Gatera ndetse ko atanamugambanira. Izo miliyoni 10 yazimuhaye ari nk'agashimwe, ngo byari binagoye kuvangura amafaranga ya Bamporiki na ya Gatera, ngo kandi hari abari bazi ko mu ruganda rwa Gatera Bamporiki afitemo imigabane. Icyo ni icyaha cya mbere yahamijwe, akaba icyo cyaha gihamijwe. Turaza kujya ku ngingo ibiteganya n'ingingo ibiteganya iyo icyo cyaha cyo gukoresha ububasha uhabwa n'amategeko mu nyungu zawe, uko ingingo ziteganya kuba wahanwa ubwo icyo cyaha yahana yireguraga. Avuga ko we nta yari muntu ki yari state minister, akaba muri miniyufu cyangwa se umunyamabanga muri ministeri y'urubyiruko n'umuco, akibaza uburyo yategeka inzego zirimo Ministeri y'ubutabera, inzego zirimo RIB, zirimo ubushinjacyaha, ubugenzacyaha, kuba bafungura bwana cyangwa se gufungura umugore wa Gatera Norbert. Iyo ngingo nkuko nabibabwiraga ni ingingo y'ijana na 173 mu gitabo mpanabyaha cy'amategeko y'u Rwanda, iteganya ko umuntu wakoresheje ububasha ahabwa n'itegeko mu nyungu ze agomba kubiryozwa kubera ko bitemewe. Bamporiki akavuga ko ngo ari nka kado yahawe, nyamara iri ngingo cyangwa se igitabo gihana kivuga ko umuyobozi abazi neza ko atagomba kwakira impano kuko amategeko arayibuzanya. Ntabwo agomba guhabwa impano kuko iyo mpano ishobora gufatwa nka ruswa cyangwa se ibindi bintu. Tugiye ku ngingo ya kabiri, icyaha cya kabiri yariwaga Bamporiki ni icyaha cyo kuba yarakiriye indonke. Ni icyaha aregwa. Cyatangiye gute? Byatangiye Gatera Norbert nyiri rwa rugana nababwiye hejuru asaba Bamporiki ko yazamuhuza na meya w'umujyi wa Kigali cyangwa se n'ushinzwe imituri w'umujyi wa Kigali. Ubwo ni bwana Mpabwa n'amaguru Melar ushinzwe imituri w'umujyi wa Kigali. Bamporiki amubwira ko azahamagara akamaza nimba ya audience bakabonana. Bamporiki yahamagaye Mpabwa n'amaguru amubwira ko bahura bakaganira ariko bakabanza bakareba match. Mpabwa n'amaguru arimwemereye bajya kuri Grand Legacy ku itariki ya kane zishyira iya gatanu. Bamporiki yahamagara uwitwa Gatera Norbert na Shema bazana miliyoni 5 zibura 20,000 ngo ni miliyoni 4,980,000 barazizana mu modoka ari Shema uzifite ari kumwe na Gatera Norbert. Mpabwa n'amaguru abwira Bamporiki ko baganira na Gatera Norbert, bajya mu cyumba cyihariye baraganira, ariko Gatera Norbert itabwira ko afite inzoga yari yamuzaniye. Amubwiye ko afite inzoga yari yamuzaniye, Bamporiki amubwira ko inzoga azaziha Gatera Norbert, Gatera Norbert azaziha bwana Bamporiki, bivuze ngo izo nzoga zari amafaranga.
bikimara kugenda gutyo RIB nibwo yahise ihatera amatako isanga amafaranga ariho ibimenyetso cyangwa se yubita amaribu nuko baguye mu gico babambika amapingu baranegosiya barataha kuko icyo bashakaga nu a cozit chiar când e ușa cu gani bămuri. Cine nu ia tezgul, mi-te gonoi ta înșutie. Eu mă iacim ia căciu minirin. Guinamara, iar i gatera va fuga cu bămuri. Ci amuza mahui mo am obținut gândul că ruza fungua. Nu da curibi ruza fungurua. Nu curibi ruza fungurua. Bămuri ce cădiram înșutie când e bara mumuteze. Vira angira baguie mugi choribu. Iraba fatai baftani am franga bara iaba raba sangani o coco. Mukuera gura bămuri ci a vuzeko ahoha. Icio cia atacie mina cio cuacira. Indo anjinaru spavuga co. Iwe yakoze injira cyaha injira cyaha ryo vanga ya yemeye gufata ya mafaranga arayatera imirwi nubwo atagaragaje ibyo yitaga ngo igifurumba yabonye Shema azanye igifurumba ngo agira ngo ni inzoga aravuga ngo umusire mu modoka ntiyagaragaje ko ari amafaranga nyamara aza gutegeka ngo miliyoni ebyiri zimu modoka yampabwa n'amaguru andi mafaranga ashye kuri resolution araza kuyatana aho ngo ni urukiko rwa rwicaye rwasese ngo rusanga yarazi neza ayo mafaranga icyo cyaha cya kabiri aricyo ahanirwa giteganywa n'ingingo ya 15 mu gitabo gihana bamporike yireguraga avuga ko ayo ari inzoga yahawe atari ruswa kuko atari yabigambiriye ndetse yari yabwiye gatera ko ayo mafaranga cyangwa se ako kayoga yagaha mpabwa n'amaguru ko n'ubundi basanzwe bishira muri Grand Legacy amasheke bishira inzoga nta kibazo ubunganira bamporike Duari yavugaga ko ayo mafaranga bamporike atarazi ko ari buze kuba yakitoroswa kuko yaje ari ukubagurira gacupa nyamara bamporiki yabwiye hari n'abatanga bohamye babiri mu sekirite niwo kuri resebusiyo kuri resebusiyo wagaragaje ko yamubwiye ngo fata miliyoni ebyiri uzishyire mu modoka mpabwa n'amaguru andi mafaranga asigaye ndatana niturangiza match RIB basanga aho ibagwa mu gico cyangwa se ibyo bita ankasheti ibagwa gitumo amafaranga ari hamaribu barayeba basanga koko bigaragara ko Gatano Beli yarazi imitego ari gutega bamporiki bamporiki atabizi nkuko nundi bamporiki yajyaga bivuga ngo ategwe imitego ngo akora akaso gusimbuka imitego ama speech murayazi muzayabona kenshi cyane arahara avuga ko asimbuka imitego akora akazi nuko gusimbuka imitego ntabwo rero impamvu mpabwa n'amaguru atagaragaye muri iki cyo gufungwa nuko we ntaho yarahuye ni ikese ahubwo uwashakwaga ni bamporiki Edward kandi koko ni waguye mu cyaha hano rero ku mwanzuro w'urubanza rwapfundikiwe saa 8:40 saa 9:20 urukiko rwarimo itangazamakuru ryuzuye byinshi cyane rwari rurimo muri showbiz bake cyane nta bayobozi bakomeye bari bahari babanye na bamporiki binashimangira uburyaryo ba muri politika aho usanga umuyobozi abafite inshuti nke cyane kuko ari mu myanya ya politika yamara kuba yagwa mu cyaha nk'iki cyangwa se yagwa makosa nk'ayangaye babantu bose bakamushiraho burundu agasigara wenyine nta banyapolitike bari bahari za nshuti ze yajyaga inka izo yagabiraga nta zari zihari n'umwanzuro perezida w'urukiko yasomye ari kumwe n'abacamanza batatu ndetse mu rukiko mw'imbere hari umupolisi ufite imbunda n'ibintu gye ubwanjye narimbonye bwa mbere ku buryo bayo uri umuntu ugira ikibazo cyo guhungabana cyangwa se cyo kugira ubwoba ntabwo ari kwihanganira kwicara aho hantu ubona umupolisi afite imbunda iruhande rwawe nta munyabyaha wari uhari wari umwanzuro uri gusomwa ku buryo ntabwo twamenye impamvu ari umupolisi ufite imbunda ntabwo ari ibintu bisanzwe mu rukiko kuko si ubwa mbere twari mu nkiko twari turi kumva uko wasoma imyanzuro ariko intebe za mbere nta abantu barazicayeho ku mpamvu yatanzwe n'umucamanza cyangwa se perezida w'urukiko yes saa 8:40 zigeze perezida w'urukiko yasomye ko umwanzuro w'urukiko akurikije uko ubushinjacyaha bwareze bwana bamporiki ibimenyetso bigaragara bw'uburyo yakiriye miliyoni 10 bw'uburyo yagiye ahamagara inzego zitandukanye kugira ngo bafungure madamu wa Gatano Rubeli agafungurwa uburyo yafatanywe zira miliyoni muri ya hoteli navuze basanze bamporiki yarakoze ibyaha bibiri akaba akurikiranyweho icyaha cyo gukoresha ububasha ahabwa mu nyungu ze akakira za miliyoni 10 we yitaga impano nyamara akaba azi ko umuyobozi atemerewe kwakira impano ibyo nabyo abadukurikira cyangwa se abakurikira
sho bizubamenye neza ko ubwabyo nico abantu turabaye abatemere kwakira impano kuko iyo mpano ishobora kwitwa ruswa murabizi ni mu mahanga ho ni imanza bizaje kubuzuma bagiye bakwicanwaho cyane bakanafungwa bagafungurwa rero bavuze ko iyo atari impano abizineza kumuyoboza atemere kwakira impano ndetse yakoresha ubasha yarafite nka state minister agashaka ko umudamu wa gatano berafungurwa icyaha gihanwa n'ingingo ya 173 naho icyaha cya kabiri cyangwa n'ingingo ya 15 ni icyaha cyo kwakira indonke za miliyoni yakiriye 10 nico cyari ikibazo urukiko rwanzuye ko bampora icyafungwa imyaka ine agatanga ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda miliyoni 63 ndetse agatanga ariko kuko ndizera agiye amafaranga 20 imyanzuro bafashe wenda ruko bizagenda iyo ya y'urubanza hanyuma akaba yemerewe kuburana mu gihe cy'iminsi 30 uhereye none tariki ya 30 z'ukwezi kwa 9 2022 8:40 amafaranga 20,000 agomba gutanga na amafaranga yitwa ni amafaranga y'urukiko na amafaranga y'urukiko agomba gutanga kugira ngo oya nibajurire nge ndumva bajurira abashe kuba wenda ku mafaranga urumva bya kuri miliyoni 200 bije kuri miliyoni 60 cyavuze ko igikurikiraho rero aho ngaho jurira ndumva ntabigira ikibazo cyane uko byagenda kose yajurira bampura icyo leta gimageragire aho bazi mu Madrid cyangwa se hose twa 1930 hari ibindi bizakubye ubwo kuba yaremye narakubwiye kuba yaremye cyangwa ni ibintu biri bukomeze bikumya bimugabanyiriza iki bitandukanye cyane no myaka 20 bashinjye ko yemeye icyaha kandi ntagahato ashizwe njyewe ndi kumva neza ko bakwiriye n'ubundi kujurira hanyuma umwavoka wiwe cyangwa umubaranira mu mategeko akagumya akabikurikirana neza nakwifuza ko ajurira vuba nuko uko byifashe iyo urebye rero usanga ku mpamanyamaga bampuriki yari wagutwitinga ubwo nyakwigendera Iva Brava yatabarukaga akandika kuri Twitter ye yanditse avuga ngo utabarutse atutira abayujuje ruhukira mu mahoro mukaranga ndekwe icyo watumye indekwe yawe numurage uzaranda mu Rwanda umu urazindutse nshuti yacu ayacu ashize ivuga ni Twitter yashyizeho cyangwa se tweet yashyize kuri Twitter yo ku itariki ya 17 z'ukwezi kwa 8 uyu mwaka nibwo bwa nyuma bwana bamporiki aheruka gukoresha Twitter yiwe kugeza ubu akaba yarafungiwe mu rugo kuko itegeko rirabiteganya iyo ubushinjacyaha busanze ukurikiranywe asabwa kuba yakurikiranywa cyangwa se yakuri perezida ari mu rugo iwe yemereye gukurikiranwa atarenga imbago z'urugo rwe ariko akaba arinzwe bamporiki yaje kuburana arinzwe n'abarinda aba VIP abitwa aba n'abagadwa arinda abayobozi bakomeye mu Rwanda bambaye imyenda ya civilian ariko kwegwe tukuri tujya mu manza cyane cyane se duhura nawe cyane twatinyize akaza modoka ya leta y'amafime iwe hararinzwe cyane mwagiye mubone nk'uko usandukanye ku rugo rw'urinzwe cyane ariko ubu kuva kimara gusoma umwanzuro wa mpuriki arahita ajya imageragira atangire ubuzima busanzwe n'ubundi nk'ubwa imfungwa n'abagorwa ku buryo kujurira kwiwe uko byagenda kose azajurirwa cyangwa se azajurirwa ari imageragire ubwo twe tuzagenda tubagezaho uko bizagenda ni iminsi 30 uhereye none tariki ya 30 z'ukwezi kwa 9 2022 8:40 ubwo umwanzuro w'isomwa ry'urubanza rwa bamporiki Edward wahoze ari state minister muri ministeri y'urubyiruko n'umuco rwafungwaga cyangwa se rwashyirwagaho inyundo rugashyirwaho akadomo tukaba natwe tugiye gukomeza kubagezaho uko inkuru zagenda zikurikira yes mbaru uketse ni peace maker cyangwa se puni turamusiye ni social media service wahamagara 0 8 6 12 16 15 cyangwa se kuri Instagram ni puni 250 azake pro kuri kamera yarahari ni duce live ni Sibo TV ja bless.